tunejejwe no kubasuhuza tugira tuti ishya n'ihirwe bigere kuri mwebwe kandi amahoro y'Uwiteka abane namwe. Insanganyamatsiko y'ibyo ngira ngo tuganireho turagaruka ku ndwara ya diabete. Mutese noneho kuri diabete turavuga ibiki? Twayivuzeho byinshi ariko ndagira ngo mbabwire umuti ukomeye kandi woroheje uhendutse utagusaba amafaranga uretse no kuvuga ngo ni menshi ahubwo ya ntayo. Ubwo ni umuti ngira ngo tugaruke wenda nshobora kuba narigeze nkomozaho ariko ubu ngubu ndagira ngo twongere tuwugarukeho n'abandi bawumve. Ni umuti woroheje cyane, ni umuti ukomoka ku bishyimbo. Ibishyimbo mwese murabizi. Umuti wa mbere rero uvura diabete ku birebana n'ibishyimbo, ibishyimbo ubundi dusanzwe tuzi ko ari ikiribwa cy'ingirakamaro gikomeye cyane ndetse kikaba gikungahaye ku bintu byinshi cyane harimo nk'umunyu w'ubutare cyangwa se feri wongera amaraso ndetse bitewe n'ubukungu bw'igishyimbo mu maproteine no mu bindi. Igishyimbo bituma baragihaye izina, abashakashatsi bagihaye izina rivuga ngo ni inyama y'abakene. Inyama y'abakene niko bisi igishyimbo, la viande de pauvre. Ubwo rero ni ubukungu bwacyo nyine bahereyeho kugira ngo bakite batyo ngo ni inyama y'abakene. Noneho ubuho tugarutse tugira ngo tubereke uburyo ushobora kugikoresha ukivura diabete. Kwivura diabete mu buryo bwiza ukoresheje ibishyimbo ni ugukoresha uburyo bwa mbere ni imiteja y'ibishyimbo. Imiteja y'ibishyimbo rero utese wayikoresha ute? Urayifata nyine imiteja murayizi ukayitogosa mu mazi. Ariko uburyo bwiza ni ukuyitogosa wayivanze na sereri. Gutogosanya mu mazi na sereri kuko sereri nayo ikora cyane by'umwihariko kuri diabete. Hanyuma noneho rero wamara gutogosanya na sereri, iyo bitogose ufata tungurusumu wakataguye ukarambika cyangwa se ukajugunya muri ya mazi ugapfundikira bikamaramo iminota 15 kugera kuri 20 bipfundikiye ariko wabikuye ku ziko. Ni ukuvuga ngo iyo bimaze gutogota ubikura ku ziko warangiza ugakataguriramo tungurusumu ugatereka ari kupfundikiye. Nyuma y'iminota 20 ubwo urabipfundura birumvikana, noneho nuyipfundura ya tungurusumu nayo iraba yakamukiyemo. Noneho rero ubwo ushobora gutangira kunywa agatasi mu gitondo, agatasi ku manywa, agatasi nimugoroba. Uyu kaba ari umuti mwiza rero. Iyo ubikoze gutyo urabikora uyu munsi wirenze umunsi, ejo wundi wongere ubikore wirenze umunsi, bityo bityo iminsi 3 mu cyumweru cyangwa se 4 nta kibazo. Ubwo ni umuti rero uba wakoze mu miteja y'ibishyimbo. Ubwo rero bukaba ari uburyo bwa mbere bwo gukoresha ibishyimbo kugira ngo wivure diabete cyangwa se uyikingire. Movie TV, ubuzima butoshye.